For all, we are very, very proud on this women team that they won the first year immediately the championships in second division. It is an enormous achievement. I would like to congratulate before all the president of Rayon Sport, the way that he put this team together, how he selected the staff, and then all the players. We have a beautiful team. Not only when you look at them when they are in their training shirt, but also when they are on the field, how dedicated they play. I was last week on the final for the Peace Cup, and I think that some of these women have easily been running 15 kilometers on the pitch. So last week I was asked the question, women's football, is this worthwhile to sponsor? I can tell you, women's football is a high-level sport here in Rwanda. You also know that we have this very good women referee that represents our country, and I honestly believe that we will also have the opportunity that our women's team will defend our colors in the future. Okay. Well, I think that our team today is at same level as AS Kigali. They came out of second division, but the way that they have been playing last Sunday, it is the proof that they are at the same level. It was only, look, when you get into the penalties and you kick a ball on the post, it can go in and it can go out. So that is only the good luck that was on the side of AS Kigali. But I think that our team has the level to compete already next year to be in the top two. So there is not need to change a lot. We have a good coach, we have good players. So I think that I'm confident that next year we can compete to be champion. Well, in reality, they share the same training facilities here. Eh? So it will be as well useful for the women's team as for the boys' team. Eh? So we are continuing to improve our infrastructure bit by bit. We are also going to put additional lights so that we can train in the evening. And I've agreed with the president that we also need to start with the youth academy, so that from next season on, young players can be trained within Rayon Sport, so that we have an intake as well as the men's fanion as in the women's fanion from young people that we will detect in the next months. Eh? So we are stepping up with our effort to help Rayon Sport Association to start the youth academy from next season on. Look, first of all, it's not up to me to develop the lines in the sportive area. Eh? That's up to the president and all the people that know more about football than me. But we have in our agreement that bit by bit we step up our support for the teams. If it's now for the women's team or the men's team, we have an agreement that bit by bit we step up. And maybe we have to buy here and there another player. But look, I let the management of Rayon Sport manage their own budget. And when there is a big need, we always do a little bit extra. Okay, so I don't think that's up to me to say what they have to do with the extra money that they will receive next year. Oh, 100%, I don't know, I think that the fans also contribute a lot. They love as much the men's team as the women's team. If you see, look, the presence here today, you really see that also the fans, they can already help the women's team by consuming a bit of beer, and then it will flow back to the team. So the women's teams, they don't have a lot of income. There is not income tickets when they play matches and all these things. So yes, we do a lot for the women's team, but we firmly believe that
when you build a real club, you cannot only concentrate on the men's. Eh? Look, the women, you see it, there is as much talent within the women in Rwanda as amongst the men. So it's our duty to support also the women. Nibyo twari mu birori byo kwishimira igikombe cy'icyiciro cya kabiri abagore kipe yacu y'abagore yatwaye ndetse no kwishimira ko twageze ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro dutsinzwe n'ikipe ikomeye ya AS Kigali ndetse twarimo tunasoza n'umwaka w'imikino ku ikipe yacu y'abagore n'umwaka watugendekeye neza bijyanye n'intego twari dufite twari dufite intego ya mbere yo kuzamuka tukava mu cyiciro cya kabiri kuko ikipe ya Rayon Sports ntago ikwiriye kubiri mu cyiciro cya kabiri Rayon Sports ni izina rikomeye icyo twakigezeho cyari kimwe mu byo twarimo dushimira abakobwa icya kabiri twifuzaga ko dushobora gucallenging ama ekipe asanzwe afite uburambe asanzwe amazi gihe mu mupira w'abagore twarabikoze tugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro dusezerera ama ekipe ane yo mu cyiciro cya mbere twasezerera ekipe ya Kamonyi dusezerera Paeri dusezerera Mutunda ndetse tunasezerera na Gakenya ekipe yo mu Gakenya so urumva na ama ekipe nte twasezereye ayo mu cyiciro cya kabiri nayo menshi twagiye tuyasezerera mu gikombe cy'amahoro tugera ku mukino wa nyuma finali mwari muhari mwarabirebye buryo twa challenge inza AS Kigali mu gihe gito cy'amezi atandatu arindwi twe tumaze ekipe tuyishinze ni ikintu cyo kwishimira rero nibyo twarimo dukora uyu munsi n'umufatanyabikorwa wacu Score Brewery birumvikana tugiye kwagura intego twari dufite intego ya mbere kwari ukuzamuka iyo twayigezeho noneho tugiye kwagura intego zacu harimo kuba ibikombe byose bikinirwa mu bagore tugomba kubyegukana kubera ko twakoze test iradukundira twabonye ko mu cyiciro cya mbere birashoboka kuko ayo makipe navugaga haruguru twarayasezereye ubu rero icyo tugiye gukora ni kubaka ekipe bijyanye n'iyo ntego twihaye yo kwegukana ibikombe byose bikinirwa mu cyiciro cy'abagore turaza kubigeraho gute nk'uko perezida yari yabivuze ntabwo ntawuhindura ekipe itsinda icyo tuza gukora ni ukongeramo amaraso mashya bijyanye n'intego twihaye twaranabitangiye tugeze kure tuganiriza abakinnyi bafite uburambe yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze tuzazanamo n'abanyamahanga dufite abakinnyi b'abanyamahanga tugeze kuri ibiganiro tuvugana nabo dufite abakinnyi b'abanyakenya dufite abagande turimo turaganiriza n'abanya Cote d'Ivoire turimo turaganiriza benshi bagiye batandukanye kugira ngo turebe ko twakongerera imbaraga iyi ekipe yacu ikindi nuko ku ruhande rw'umutoza dufite umutoza umwe mu batoza beza mu gihugu nimwe mu ntwaro twakoresheje kugira ngo tuzamuke mu buryo bwihuse ndetse tunitware neza birumvikana ko kuri staff technique ntacyo tuzahinduraho ahubwo tuzayongerera nayo imbaraga tuzareba indi myanya tugenda twongeramo niba mwabibonye nitwe kipe yonyine yari ifite yari yujuje staff technique ariko tugiye noneho kongeramo abandi tugiye kongeramo imyanya igiye itandukanye aba video analyst abakozi baba hafi abakobwa abana b'abakobwa kubaganiriza byose ibyo tujye kwicara turebe icyo dushobora gukora ariko igihari nuko ama ekipe rwose yo mu cyiciro cya mbere umwaka utaha ntacyo nyijeje intego yacu nuko tuzegukana ibikombe byose yaba igikombe cy'amahoro ndetse n'icya shampiyona murakoze nge buriya aya mezi maze muri Rayon amezi atandatu nyihagera Rayon Sports ya mbere y'umugisha kuko yatumye nzamura urwego tuma amenyekana ahantu hose gusa njye ntibyumugisha kuri njyewe n'ubu ndacyabiserebura kumenyekana byangeje ahantu kure kuko ntabwo nari nzi nk'umuntu waharandi ibiki ariko ubu ngubu ndumva ngo ndusharandi ibitego nkumva ndishimye nakuvuga ngo ndango byamariye iki ahubwo biracyakimarira murakoze twagize amahirwe tuzamuka mu cyiciro cya mbere kuko tugira ngo turi gukina Peace Cup twahuraga nayo mu cyiciro cya mbere twatsinda wenda ikintu AS Kigali yaba yaturushije ntabwo nakubwira ngo ngari ikintu yaturushije nakuvuga ngo experience nayo yaturushije ahubwo ni kuvuga ngo amahirwe bo bagize amahirwe kuturusha gusa icyo nababwira ko batwitege turaje ibikombe byose turabizi ko tuzabitwara kuko tugiye kuzana n'abakinnyi bashyashya bazadufasha bakatwongera imbaraga ikintu nababwira wenda nk'abantu badukurikira nyine nka Rayon Sports bafana Rayon Sports y'abakobwa ndabashimira ku ruhare bagize kuko iyo tutabagira ntabwo wenda twari kubona ibyishimo
byinshi cyane ariko ubundi iyo umukinnyi ari mu kibuga akabona nk'umufana amwongera izindi avantage ariko gusa ndabashimiye niba tujye mu cyambere naho bazakomerezaho bazajye baza ari benshi.